Je suis un homme.
Amagara umwana wanjye aze mutware. Bona ahubwo ko maze ni No. Ndashaka umwana wanjye. Habibi. Okay. Tete no gwamagaye ko kugira ngo twumve ahantu umwana ashobora kuba ari. Niba bitari byo, reka umagare polisi dufashe kumushaka ko gena kubwiye ko sinza hano umwana ari narasohose ntacye sangana njo na wenyine. Arambiye ngo yaje gukina umupira n'abandi bana niyata. None subedera ngo mukuri. None sashize igihe kinganiye. Ejo igihe kinganiye. Ejo nibwo naguhamagaye nguze. Urumva? Naye natashye sangagiye ku mugoroba wejo. Ubu nibwuje. Urumva? Ndavuga ni wenda nyina yaba atuye hafi kuko sinzi aho nyina atuye. Sinzi naho nyirakuru atuye. Wenda niwe yaba yagiye. Reka umagare Paul. Hasi tubijye mu inyama dushaka hano umwana ari. Please. Tuzi jya wiyamuzi kuri kontrola. Nimeze ko nta muntu uzakubona. Nuwakubona yakubona. Finally usoko kugenda ariko ntabwo yakubona kuri muhana. Maze twanyuze amahirwe kuri Florence ntarabibwira William. Kandi nta nubwo yatinga kubimubwira. Ufite ubwoba bw'ubusa rwose. Babarira kabisa. Sibyo ntabwo ujya kubusa n'ubwo ari umuhete. Ntabwo ujya kabisa. Uzagenda ejo, uva hano, ujya mwicara mu modoka duhita tugenda. I love you. I love you too. Sinifuza ko n'ukuri twatandukana. Reka ejo basi tuzabana. Sibyo? Sibyo? Thank you. Reka tutuzanye mba mpari. Sibyo? Njye ndahari ahubwo noneho ejo numara kugera mu nzu aho wigenga uzambara neza. Bana nawe ubusirayeri se nzambeje nzambabaze none se ishema ntabwo ntiwanzanira cyane cyane ndashonje pe okay ubana nawe mu nzu uyise uyise buri munsi ntabwo uzumusaga hano Joanna Joanna ntabwo uzumusaga Joanna Joanna mwana uriya mwana rije aho yaso Joanna kwa tagiye akagenda uwanje mu gihe dufitanye ikibazo kuki Joanna tagiye akagenda uwanje kubera ku kibazo cyaje ibyo bintu sobe sobe mirongo ute cyaka umwana wanje cyangwa se menyeshe ripo Nutana imenyesha ngenda imenyesha
kuko ntacyo ntacyo nishinja kandi cyo nikeka nange nabi nakorera umwana ariko se niko tushaka kubinyumvisha uwa barahari uwangira buze kandi baririrana gusa ubushize ntago waje bakakubwira ko yagiye gukina ntago wanjye wamusanze hano gusa nari kwimba uburenganzira umuntu bwo kuba yasohoka ngo ajye gukina n'abandi bantu none ngo ntakahemuka ho waretse amahane tugashaka igisubizo tuga ukabaza aho wamukuye ukabaza kwa nyina wabo wa nyina ahantu uwo mwana yabari gutera amahane nta kintu biri buzane none se kuri kumusaba ntazahari ndamubona gute none nyine ntabwo uzahana ari wicara uratuje uratimaje gusa ntabwo ntimaje kuko ntabwo uhamagara niyo mpamvu none se wakoze iki mbere y'uko nzaza mbere y'uko nzaba wakoze iki no kwicara gutyo gusuka ukarindira ngo mbanze nze ntabwo nicaye gutyo nagiye mu bayobozi nagiye mu bayobozi b'umudugudu ariko ndababwiye ikibazo mfite ariko nawe niba wumva yuko utazahana umwana yabari reka tujye muri rigo tubamenyeshe badufashe gushaka uwo mwana none se uragira ngo umurike reka nkubwire bitarenze iminsi ibiri ndashaka kubona umwana wanjye kumvikana bitarenze iminsi ibiri ndashaka kubona umwana wanjye nintamubona ibikurikira urabibona Trapo, vino hano tuvuge. Trapo, ugure none ibintu byahinduye isura. Ndashaka kugira ngo nguhe misiyo kandi ugomba kwikora byanze bikunze. Kandi ntigomba kukunanira. Ugomba kumenya igisubizo y'uko wananiwe, sibyo? Na kazi gakomeye gasaba ubwenge bwinshi gasaba ubwitonzi ugomba gukora wowe na team y'abandi bantu batatu nashatse mu kabantu bane urumva ko ari akazi katoroshye ndabyumva wangiriyemo imbaraga kabisa bishobora kuba bitoroshye ni akazi nshaka ko mukora mu buryo bwihuse kandi mukabikorana ubwenge n'ubushishozi kuko ikosa ari ryo mwakora ushobora gusanga polisi yabataye muri yombi akazi kandi ngakorana ubuhanga ntakosa ririmo nta n'ikintu gikomeye kirimo ariko ni uko njyewe nshaka ko ibintu bikorwa njyewe uko mbyifuza uranyumva neza ndakumva rwose tutravo kwanjura hibuka neza mama John wawundi mama John abibuka neza ntabwo nibuka neza kabisa wewe nta kibazo nakuyobora urumva ni Remera umanutse mu ruturusu gatoya kuri wa muhanda w'amabuye hari ahantu hari inzu ebyiri zubatse kimwe za konoshi zisize amarangi y'umweru meza cyane inzu zikiri nshyashya ni imwe muri izo nzu ndagira ngo rero ndashaka ko wowe n'iyo timu y'abo basore ngiye kugupangana nabo ndashaka ko mugenda mukagera kwa mama Joana mukanzanira Joana sekibi weyi waramemukiye narimbayeho ntuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye sekibi